Mbanje kubasuhuza mwese abakurikirana ni TV, aka ni akanya keza aho dufatira amasomo ya buri munsi. Njye muri kumwe ni Engineer Juventus, bahaye ikaze. Uyu munsi tukaba twateguriye uko wabaga inkoko wibereye iwawe kandi nta muntu ubigufashijemo. Nyuma yo kwikuraho amababa, icyo umuntu akurikizaho ni ukuraho amajanja ndetse no gutangira kuyibaga nk'uko mugiye kubireba mu kanya kagiye kuza. Noneho igikurikiraho, ufata icyuma watunganije neza n'ipurato watunganije neza, ukarambikaho ya nkoko yawe, warangiza ugakata ahegereye mu gatuza cyangwa se ahegereye agatorero hagana hejuru, hanyuma ugasa n'uwasamura ku buryo ubona uko ukurura umuyoboro w'agatorero cyangwa se icyo twakwita nk'umuhogo, ukawukura witonze kugira ngo utagira izindi nyama z'inkoko yacu wangiza. Iyo ibyo tubisoje, hakurikiraho gukata aho amatako ahuriye n'igihimba, hanyuma tukasamura cyangwa se tugatandukanya by'umwihariko amatako y'inkoko n'igihimba cyayo. Nanone kandi iyo ikijyanye no kuba amatako yatandukana n'igihimba kirangiye, dukurikizaho kuba gukata ahagana hasi cyangwa se ahegereye aho amatako ahurira n'igihimba, ariko tugakatana ubwitonzi ku buryo nta nyama n'imwe yo mu nda tugomba kwangiza. Hanyuma iyo tubirangije gukataho gato, n'ubundi nk'uko twatangiye mbere dusa n'abasamura, ufata hahandi wakase ukinjiza icyuma ariko witwararitse ku buryo utagira inyama n'imwe yo mu nda wangiza. Hanyuma ukagenda ukata gahoro gahoro werekeza mu mbavu z'inkoko yacu turi gutunganya, ariko byose ukabikorana ubwitonzi ku buryo nta nyama yo mu nda wangiza. Iyo ibyo birangiye, urasamura n'ubundi nk'uko twabikoze mbere, noneho ugakurura inyama cyangwa se ibyo mu nda byose bya ya nkoko yacu, kuko mu nyama tujya gutunganya nta nyama n'imwe yo mu nda dukenera, kuko aka kanya turatunganya inyama ariko zitarimo ikintu na kimwe cyo mu nda y'inkoko. Hanyuma igikurikiraho, ukeba aho bya byo mu nda bihurira n'aho bisohokera, ukakata neza n'ubundi witonze, ku buryo noneho icyo nakita wenda nk'aho bisohokera kivanaho n'ibyo mu nda byose, hanyuma ukabishyira mu kimoteri wateguye. Hanyuma iyo ibyo birangiye, kiba gikurikiyeho ni ugutangira kugabanya inyama z'inkoko, aho ushobora gukuramo inyama 6 cyangwa 12 bitewe n'uko ubishaka, cyangwa se n'umubare waba uri bwakire. Noneho ubwo bisobanuye ngo haravamo amaguru 2, igihimba nacyo gikatwamo 2, amaboko 2, ubwo zikaba zibaye inyama 6, amaguru 2, amaboko 2 n'igihimba gikasemo 2, cyangwa se izo zose tuvuze ukagenda wongera ukazikatamo 2, zikaba inyama 12. Gusa nanone byose tugomba kubikorana ubwitonzi bwinshi ndetse n'ubushishozi, kandi isuku ikaba nyambere, kuko mu byo kurya tuba tugomba kwitwararika tugashyiramo n'isuku nyinshi kugira ngo abo turi bugaburire bataza kugira ikibazo cyaterwa n'isuku nke mu byo twakoze. Ibyo iyo turangije gukata za nyama zacu, Dufata noneho igisorori twateguye neza, tukazishyiramo, hanyuma hagakurikiraho gahunda yo kubaga agasendaboyi, ubundi inkoko tukaba turangije kuyibaga. Murakoze, mwari kumwe na Engineer Juventus, ndabakunda cyane. Ciao ciao.